Twese yajyaga twita amazina yo mu bitabo. Hari Esiteri, hari Nafutari, hari Manweri, hari Penina, hari Erina, hari nk'uwo marange mbwira Imana ati: "Nkaba Mana, uzaba umugabo nkunda, nanjye nkunda, dushyirana hamwe," kuko Imana imaye umugabo nakunda, nazaza muca inyuma. Uburozi bwa mbere na mbere ni Imana. Nguhaye ikaze wo kundi ugakurikira ibiganiro by'Ubumwe TV Show. Uyu munsi rero, nk'uko mubibona, ngarukanye n'abagore b'abasitari, ariko noneho nabo bamaze kuba abasitari. Turuka hasi, turuka hasi. Baturuka hasi. Turuka hasi, werekane ukuntu bambaye. Turi abana bo kwa daddy. Iyo Abana nkweto bo byose kwa uri kubibona, urazamuka gake gake nk'umukameramani wabyigiye. Pulapula, buhoro buhoro buhoro. Nimba niyambariye bisanzwe. Ku bwanjye natashye kare. Kubwawe nafunze kare, shake ba ah ah. Shake iyo nyashi. Kubwawe nafunze kare. Dusabe ko ndeba atangiye kugira isoni. Isoni zizi hakundi abantu. Ubundi warasa. Cyangwa cyanyu ubu rero. Wagira ngo oya, uretse ibyo kucyangura bijyaho, wagira ngo barakundoze. Ndaceceka ngo agire Baramugutumye ahubwo. Wanyweye mu cyayi se uzanduka ngaho twicaye hose ngaho ngaho. Shaka ngaho uraje yarakunyweye. Urambeshye ngo nakubwiye ngo ushake Eh. kandi twari twibereye mu kiganiro. Urabizi ko iyo turi mu kiganiro buri Kandi wese ugashaka aganira. ngo icyo ngo dusaba shaka duse sha. Ariko mumaze kuba abasitari. Ndaje Njyewe mbyigeho. wumva, reka mbabaza, mwiyongoje gute uyu munsi kuza mwambaye ingofero? No Ubundi munsi njye na dusa tugiye kujya tugenda kwambarira ahantu hamwe. Nabonye Umuntu ugiye nabonye kutwambika ahantu muri ari umuntu. ewana haba imyenda myiza. Za gatiti bazibabonye. No, umva, batwifuza. Umwe yahita Bro. akurura umwe n'undi akurura undi. Sha, umwe pe. akurura undi amwiyegereza. Tujya kuzajya twambara icyangwe, urukweto rufunze. Ibintu ewana bijyanye ibintu bisa twese. neza, ingofero z'umukara, Mwambara ya imipira. Force. Ewa, of course. Byo hose hose duhindure. Mbese hari ubuzima nyine tugiye kongera kwihinduraho twebwe bwacu Imana bwacu. igira neza pe. Dushimira Turashima. Imana yabakuye Turashima mu Imana. cyaro, Ni ukuri ko Imana turayishimira ikaba dukuye mu ibagejeje cyaro. i Kigali, mumaze Turayishimira kuba abasitari. yuko rwose ubu ngubu turarya imbuto. Buriya reka mubwire, uzi ko iri mu cyaro, niyo warya imbuto zimeze gute, menya intungamubiri zitanakugaragaraho. Za kugaragara Ariko i gute? Kigali niyo warya urubuto rumwe, urwo rubuto rukugaragaraho. Kigali ni nziza. Kigali woga none byonyine koga Ese amazi abana ukisiga hashira gikotori. akanya udasetse tuvugishije. Oya, mwe muretse ibyo byo guseka, turi mu kiganiro. Oya, turashyiramo n'ibindi. Nyine muramutse mugeze nko hanze byagenda bite? Hanze gute? Hanze Ukagera y'igihugu. nko muri Amerika. None ngeze muri Amerika, uzi ukuntu nzaza nambara bya bikote byaho? Ewa, Bya bikote. Bya bikote. Wowe wajya wambara Umva, ukifunga bukwasi. Ndabivuga nabimenya narahageze. We ntabwo ubizi. Njye ntabwo Njye mbizi. narankubitamo imyenda y'imikara gusa gusa, imikara, imyeru, ewa, Ese njyanisha gusa gusa. Mbwira abasitari babiri uzi muri Amerika. Nzi Babiri bonyine. Nzi kumva numva ngo Michael Jackson nta wundi. Mayinde. Michael Johnson, nimba ari Johnson, nimba ari Uwo nguwo Jackson. yarapfuye, Imana imuhe iruhuko ridashira. Uravuga bariho, iyo yitwa Michael Jackson. Rihanna. Undi umwe. Nta wundi. Arabura umwe. Oya, nta wundi. Niwe wenyine uzi. Tubwira abasitari babiri uzi muri Amerika site. Nge Lil Wayne, ntabwo Lil Wayne. Ariho. Lil Wayne ndamwemera, n'undi bita nuza, uriya mukobwa mwita ngo ki koko? Beyonce. Beyonce. Yose na Rihanna. Nta musitari muzi tujya gusa mu maso waciye ibintu bigacika? Gahambira uwuhe? Ntawe. W'umunyamerika. Umunyamerika. Ugiye kwikina. Ubwo se ni uwuhe? Oya, agiye kwikina. Reka niba usa Chris Brown. Ariko rwose Chris Brown se murasa. Na Gusa nawe nyine wambara nyine wambara nyine nk'imyenda yabo nk'iy'abanyamerika. Tuyambara iy'abanyamerika, uragira ngo runo rukweto. Sha, zaruvamo rwaraboze noneho. Hashize igihe kingana iki? Ashobora kuba rwambaye kuko ufite inkweto nyinshi. N'igipapuro yanze Nanjye urwo kugikura. rukweto nanjye rwari ruriho, ariko njye nagikora nawe ati nanjye batavuga ko ndi umutsutsu. Nabonye siko na Nyagiso nawe yanze gukuraho iriya ziriya marike nawe. Ariko ziriya zabo ziba zishaje nge. Wavuga Oya, ngo wavuga ngo iki se? Ruriya rukweto ni Oya, rwiza nawe wabona bro. yaraye aruguze. Iyo zikiri nshyashya, ariko nk'inkweto yabimaze umwaka se ukaba Ariko wowe ikintu nakuboneye, uraharara. Sha, noneho abonye ukuntu ejo bundi yari ari ngo se ngo nzambara iyi, ngo se ngo nzambara gutya. Ameze nk'umwana. Nayivuyemo. Ameze nk'umubebe. Ukwezi gutaha iyi ndaba nayivuyemo. Shaka Uraba ko akajwi wayihanze. yambara neza. Erega ubundi ngereka. Uragira ngo yikine noneho. Akajwi yambara neza. Imyenda ne ntabwo urumva, imyenda ntabwo ari ibintu birenze ku bantu bakora. Ku muntu udakora wenda biragoye. Kera tukiva mu. Ari nanjye kuvuga ngo tukiva mu cyaro, ubwo reka mvuge mwebwe. Wowe kuri kavukire. Kera nyine. Asa kuki bakwise amazina mabi kandi uri umwana Uzi kavukire? ukuntu yanyeretse iwabo, uzi ukuntu yari umurupa, uzi ukuntu ari abakire. Nose kuki bakwise ayo mazina koko? Bamwise ayahe? Emmanuel Ni Ndayisaba. amazina y'umuryango. Buriya nanjye n'abana banjye, baba bari muri Amerika, baba bari Australia, baba bari hehe, bazaba bitwaye ayo mazina. Bazaba bitwaye amazina abazungu, bijye bibacanga. Ariko nibyo, bari nka papa wacu, twese abana bacu twese yagiye atwita amazina yo mu bitabo. Hari Esiteri, hari Nafutari, hari Manweri, hari Penina, hari Erina, hari mva hari Roni, nyine umuryango wo kwa papa benshi bose n'abo kwa papa bose, amazina yose n'abo muri Bibiliya. Hari Yoweri. Esite, wakuriye mu cyaro cyangwa wakuriye i Kigali? Mu cyaro. Ubu uyu munsi mu cyaro baramutse bakubonye umeze utyo ku iki cyangwe cyawe, bavuga ngo iki? Cyangwa bajya banakureba kuri Reka reka, ibyo bwenge papa ntabyo bazi so Ngo ndavuga abana bo muri karitsiye mwakuranye. Sha, n'abambona ubwo banyoberwa, ntabwo bamenya ko ari njyewe. Wowe bajya bakureba abo mwakuranyira? Njyewe baramenya. Barakureba? Izo ngofero yizana imbere, izuba rye kukwica. Baramenya. Ihengeke rwose mu maso. Oya, ngomba kuyambara uko mbyumva, uko ushaka gutya. Uriya we ndabona yibereye. Ntugire uwo uyobora ngo uyambaye nabi, ngo Oya, ndabayobora se njyewe ndi ntuza mujye n'abagabo babashatse mwarabananiye. Batunaniye se gute? Wogira defu y'ahantu tuba turi, ubu tuyobora nk'aho turi inka. N'ababashatse. Iki uba wawawa. Ubona hari umugabo wabayobora? Nguki? Ubona hari umugabo wabayobora? Kubera? Kubera. Njyewe uko mbabona, mbona nta mugabo wabayobora. Baratuyobora cyane. Batuyobora rimwe kabiri. Iyo ubanye n'abagatete ba bakakubwira ati: "Sinshaka ko ujya aha ngaha." Kandi ntugende. Nusiza rero ndi kumwe na pateri biri sérieux, yambwira ati: "Sinca niba ari inzoga tuzazinywa uyu munsi n'uyu, nshaka kuvamo." Kandi nanjye sinjya nkunda kugenda buriya, mba nibaye mu rugo n'agacupa kanjye. Agacupa keza, agacupa kanjye. Icupa rigufasha iki? Icupa rigufasha? Ariko ntabwo ninywa buri munsi. Niba nk'igihe pateri aza akahita ati: "Reka twicangemo kamwe kamwe," tukicara mu rugo, tugateka, tukirira, nta bindi. Ushinjwa uburozi, ngo ushobora kuba ngo warigaruriye imitima y'abagabo ukoresheje ibintu nk'ibyo, ubivugaho iki? Uburozi se kuzi iwanjye ko narakuroga? Ese ndi umugabo? Njye si inzoga, ubwo uburozi bwanjye ni Imana. Ubundi Imana yanjye niwe mupfumu wanjye. Si ngaho. Wazahayeho dusaba agahaha. Nasabe ntabwo azi gusenga. Nkahande. Ariko dusabe ntabwo akunda ya. Nkahande nose wambereye mu mutima. Ngahande. Nkahande nyine. Bisagira n'isoni zo kumuvuga. Nzamuburozi ngo mwahande. Uburozi bwa mbere na mbere ni Imana. Ibintu byose shyiramo Imana, shyiramo logique. Kosora imvugo, ntabwo Imana ari uburozi. Imana ntabwo ari uburozi. Nyine Imana iyo yaguhaye igikundiro ku bantu, nyine abantu bavuga ko ari uburozi. Kandi umupfumu wa mbere nyine umuntu aba agomba kujyaho n'Imana, niyo ya mbere, niyo ishobora byose, kuko uwo mupfumu nta kintu yakora. N'ibyo abapfumu ngo birangira uwo mwanya, ariko iby'Imana bihoraho igihe cyose. Uyu munsi ngewe iyo mbabonye, mba mbona hari urwego mumaze kwigezaho mutari kumwe na ba bagabo banyu babatesha umutwe. Cyane rwose, tumeze neza, nta stress tuba dufite. Umva, turyama igihe dushakiye, tubyukira igihe dushakiye, yes. Yes, bikarangirira aho. Ubu nta mpamvu yo kugira ngo baze babatera iseseme. Reka reka. Sesemi y'iki? Y'iki se? Natwe ahubwo turazibatera. Iyo bakorera si yo dukorera. Ko bavuze ngo ntibashaka kujya banganya namwe umushahara, murabivuga iki? Birabareba. Ni Imana se baranzura ibyabo, n'Imana yanzura ibyabo. Nta kazi bakora mutakora. Akahe Ntose se? Ni akahe? Niba ari umunwa turawufite. N'ak'imbaraga. K'imbaraga se barabashobora? Iki cy'imbaraga ntibazi gukoropa, ntibazi gufura, ni na Nta na ntibazi kimwe. kwiyitaho. Twebwe tuzi kwiyitaho gusa. Ubwo urazitubwira ibiki? Nawe urabivuze. Ndabivuze nyine, ngo nawe urabivuze. Noze njye nta munwa ngira. Arabona, ubwo arabona uri kuvugisha. Ariko rero hari igihe undeba, nimba umbona mu buzanga, nimba umbona mbiki, njye byaranyobeye, sinzi ukuntu wowe ufata rwose. Erega wenda Esiteri we iwabo ni imbere y'iwanyu, ariko i Butare harimo urugendo. Uruhe rugendo se? Butare ni kure. Ni kure se? Kubera kuva i Butare, kuva mu Ruhango ugiye i Butare, imodoka si nka senyisara, ni nka senyi cyangwa 700 cyangwa 1000. Kimwe ni nka Muri bibiri. Comment muzatwandikire, mbahaye ikizamini, abantu bo muri comment. Mwaba abagore babiri, mubona injiji ari nde? Injiji ni wowe mwita, waba ushatse wita umuntu kutwita injiji. Waba wita umuntu injiji, uramugaburira, umwishyurira inzu, Yego, ariko ibibazo uramutunze. tuzi kwiyishyurira Ese inzu, ubundi sibyo? waba baye injiji? Ariko wumva izo njiji, ahubwo izo njiji zaba ari nziza. Twiyishyurira inzu, twishyura umutantine, turahaha, turya icyo dushaka, turagenda tukagura urukweto rwa 40 cyangwa imyenda ya 60. Why not izo njiji? Ahubwo tukomeze tube injiji. Ahubwo njyewe mise nanagira ubwoba, imyenda ya 60. Of course. Imyenda ya 60. Yes, kandi y'100 tuzayigura, kuko mbere twahere tugura ku 1000 na senyisi. Mwarangiza mukambwira ngo yakazatunga umugore cyangwa nzovu. Imyenda ya 60 buriya bayishyura? Kubera no simba. Batayishyuye, nawe wayishyuye. Nawe wayigurira. Reka natwe tujye twerekana Ariko rero amafaranga batahari. Tunabagarukire, njye ngarukiye nzovu na Yaka. Baberetse aho amafaranga ava, aho mugomba gukura umugati cyangwa ayo kugura imyenda. Ubundi muba mubaruhiriza iki? Gusa Wenda turabarushye, ntabwo Hari utwishyurira inzu, hari uduhahira. Nta muntu ubarushye. Hari uwatuguceka niba wenda dusenda we bayimugurira. Njye ntawungurira, ndiyambika buri kantu kose, haba umukozi, haba kurya, njyewe Buri kimwe ubyikoreye. cyose. Ubwo ntacyo waza umbwiye. Nta kintu baza bakora. Cyane. Imana tunahera aho turi aho ngaho rwose. Imana abantu bose bakomeze basengere murumuna wa Mitsutsu, ararwaye, ameze nabi. Nari nzi ko ari imitsutsu, ni imitsutsu, ni murumuna wawe. Murumuna we Mana, kino hano kino gihande cyose barakibazi. Arahomye. Umurwaje ninde? Ni imitsutsu? Abavandimwe kabisa. Amaraso aba agoye. Amaraso Mana, amaraso. Mbana narakuntu Mitsutsu arira, ndavuga ati: "Mana." Amaraso ni atashye. Sha Mitsutsu, ndabizi Desire azakira, ngenda byizeye. Cameraman, nk'umuntu si ubwa mbere uhuye n'aba bantu ba? Ni ikihe kibazo cy'amatsiko cyangwa ikibazo wumva wababaza kirahari? Nguhe mikoro. Dusa ngo ni koko bundi ukunda Yaka? Nose mubona namukunda? Yego. Esiteri uramubaza iki? Esiteri ni mama cyane. Ni mama Yaje mu cyane. mihanda ashaka hit, niwe nta kintu waza umubwira. Esiteri yaje ashaka hit, gusa aza akurikiye urukundo ararubura. None Naruburiye. Icyo ushaka uragiharanira, bro. Naruburiye. Uhera hasi ewana, ukavuga ati: "Niba nshaka iki kintu," nk'uko uba uri guhana ukavuga ati: "Iyi nzu yanjye nzayishyura ku itariki 14 cyangwa kuri 12," ugahana ukamenya ko aya mafaranga uzaba wayabonye. Ni nk'uko nyine icyo ushaka uragiharanira, ndo ukemera ukarya amabyi. Ntiwabura Ukemera ntiwaburara. ukaryamana. Nzova ari hariya, wakemera ugakoresha igishoboka cyose. Kuburara gute? Ugeze Nyine njyewe nshaka ubwo busitani, naje ndemera ewana, nemera nyine akora ibyo yumva ashaka tu. Buriya n'amabyi nta kintu atakora, n'ikintu cyose Imana, ikintu cyose. Ariko ndashima n'Imana, hari igihe ubikora ntibinaguhire, ariko ndashima Imana ko Byaguhiriye. Byamiriye, of course. Course. Nanasuhuza wanjye, boss wanjye Gasuku. Boss Gasuku. Gasuku rero ni turi kuri live. Mva nuza mukuru wanjye na nuriya baramvangira, bagiye kumyihera amafaranga, niba ari umuntu bita Dumba, niba ari Bomba. Dumba. Dumba niwe wari ugiye kuyaguha se? Barankunda man. Dumba mwaravuganye se? Bari bagiye kumpa ko bari basinze, bakaza nabo nuza Denise akaza Iyo ujya ku ruhande se? Kane gusohoka ko hari ninjoro, turi kwa nuza kwa Nyamabondozi, hari nijoro. Ni wowe Ngahita ngo wamusanye. Umunsi uzagera live nyine ujye umvugisha. Live yanjye none yanze gukora neza neza. Uzi ufite live ukuntu bari abasaza twaza tubashyiraho bakaduha amafaranga. Nga. Barabakunda. Mbaye. Rero ndi kwa Mitsutsu, Mitsutsu yaravuze ariko rero ngo the Esther wanze vaje kunsura, abantu bose bara ego ko mane yanjye nyine abantu baradukunda man, tuba dusaba. Niba dusaba ameze nk'umuntu waraye ijoro. Ibyo birakureba. Ariko hashira iminota ingahe utavuze Dusabe? Ntishoboka. Hari inyuma ya kamera. Kuraje ijoro. Hari inyuma ya kamera. Hari kuri kamera. Hose. Aho ko niyo uryamye ubanza ubundi. Mwenya kurota. Yakanga kigaruka ngo mu rugo bwa mbere. Bwewana ngo yakoze ku ibuno ngo yumva ngo Byariyongereye Ntabyo pe. nzi. Nyine urabona nyine iyo ari kumwe na Yaka arananuka, iyo Yaka agiye dusarongera akagira ute, akahita yiyongera akabyibuha, kuko na stress aba afite. Nk'ubu maranjye mbwira Imana ati: "Nkaba Mana uzaba umugabo nkunda, nanjye nkunda, dushyirana hamwe," kuko Birangiye. Imana impaye umugabo nakunda nazaza muca inyuma. Ah, n'ubundi warabikoraga, wabikoraga bariya abasaza bakirirwa barira. Rero Imana izamo umugabo umpa buri kimwe cyose, dukundane, dushyire hamwe. Kubisebeshi. Byote byote. Kubisebeshi, abasaza ni abahe? Na ya ntuza y'umuzungu. Nyine uzamuzungu. Usigaye yica inyuma. Oya. Ubwo amuca inyuma nande? Pateri ni kuko Imana kuva namenya wumve n'ukuntu ngenda nitonda Mana, nuko mwebwe mwiga mwinshinze uburayi nyine, mwe mubona ko ndinda, ariko njyewe mfite umuntu dukundana sinshobora no kumuca n'inyuma. Ampaye. Nimba ndi kumwe nawe Yampaye. sindamuca inyuma kuva natandukana nawe. Yampaye. Dore ubundi abantu bashinze uburaya aba yamuguze, Nanjye numbaze. aba yagiye gutega Njyewe urwo rurambera ku akamubona. kintu cyerekeranye ngo no gusambana n'abagabo, nicyo kintu kimbera, niba nta bindi bintu bafite bavugaho. Oya, ubu nduhura kuko baramvuze ngo ndatwite, ka kajwi ngo yanteye inda. None ninjye wagiye washa. None ni wowe wagiyeho ngo None yapateye. aravuga ngo ndatwite, ariko maze amezi 2 nta mihango mbona. Ngigo cyangwa kagiyemo. Simbizi. Waje kugura agatesite. None Denise mukuru wanjye yangize ati ngo wabona warasanye wa gicucu. Wumvise ikintu kizabanza kuri iki kiganiro? Se mubaye ibyo ko mwabivugiye inyuma? Kamaze amezi 2 yose. Amaze amezi angahe? 2. Igihe kingana iki? Ngira ute? Ibyo ngibyo bavuga. Njyewe n'ubu mbirimo. Yego, kuko njyewe tantine wanjye amaje, kandi tubigiramo rimwe na tantine wanjye amaze ubu ngubu ukwa kabiri yabivuyemo ejo bundi, njye narabibona. Cyangwa warirengeje? Simbizi, reka turebe. Waje kwishina n'ubwoba ugira. Reka reka. Nta bwoba pe, cyangwa uri kwikeka ati byarabarangiye. Simbizi. Ko bibaye byaranarangiye, ntariva ku kabebe tukakazana nkajya nkakarera nta kibazo. Kaba ari mbega ngo ubyaye umukobwa. Nazaza mukuzanira. Nahita mukwiba. Shura munajya amatiku. Nazaza nza nkakwiba uwo mwana wawe. Shora umwana wanjye ajya Kuko abenshi bamunyiwe. Yabateye Yanjye niyo ndege ubwuzu. Kunoronera saka nera mubyaranye na papa we w'igikara, mana yanjye Oya, ni akayobe nayo yambaye umwana ufatera yawe. Noneho tukagira Imana akaza ari umukobwa. Agahungu. Uyu Umukobwa mukobwa. ndamufite. Uyu mukobwa ukamuterekera imisatsi ikajya Kandi mfite umukobwa Oya, ubwo Imana dushake. impa umuhungu. Oya, umukobwa Se nabyara ni abakobwa babiri wowe. Nta kibazo Nkaza ngaterekera ibisatsi. Se baba we kagapfumuje wowe ndi kukabona kuri ibigoryi. Ariko ngo ndi kukabona karaje. Ndi kukabona ari agapucyuri kakivuka. Ari agapucyuri. Nakunda amatiku. Uriya mwana ntiwamutunga. Sha abantu bamunyiba. Abana we. Bamunyiba ari benshi pe, benshi cyane. Si nk'aho bakoze akazi ibyo bari. Bagira amatiku. Twigire kuri kamera natwe cyangwa twicecekere. Sha gusa nyine nsengera, ariko se nanone. Oya, njya gushaka umwana wawe. Ni ukuko Imana amaze abiri seri Yaba kandi ari bya nyabyo biri seri, none ejo nagize ngo Aza ari Miss yabyaje. w'igihugu. Aza ari No Miss kumana w'igihugu. ibona Ronela nkoshomana. Ese Mana, ibi wirirwa wizunguza wahita ubivamo. Nkaza nza ntwite, ariko nkumbuye gutwita, si wumva wowe ukumbuye gutwita? Nanjye mba numva ashaka akana. Kubyara umeze neza. Gashyikira bariya barakuze. Sha ndabikumbuye pe. Se we mwaje tugakora mani mugasoza. Yego ko mani. Niko, ariko se ntago mwe muna Twe turi kuvuga. muba munakumburanye ubundi. Kandi kera turi kuvuga. Dukumburana kandi duhorana. Muhorana nyine mukavugana ibyo mu mago byanyu. Mu mago se hari Ubwo se ufite hari abagabo tugira? Hari ufite urugo muri twe? Twebwe ko twibanaho nyine, wese arikodeshereza. Mbariza dusabe ibibazo bibiri, nakumbarize bibiri dusoma. Ibiyo se bibiri. Esiteri nahere. Dusa, reka njyewe mve ibintu ndatangiye kukubaza bibiri. Icya mbere kiragira giti: Ntuzayaka nagusaba imbabazi, muzongera musubirane? Eh. Ikindi, ubwo se nimumara gusubirana, uri kumva? Akongera akagenda. Akongera akagenda. Ajya Bizagenda agenda bite? Ajya agenda ubundi Ubwo ajya agaruka. agenda agaruke, ubu uzaza wakira uko nguko? Aramwakira, uriya ni umuntu wanjye nose, nta wundi muryango afite, nta wundi muntu afite yerekezaho usibye Ariko Dusabe. Kabisa. Hano muri Ubwo nanakumomora n'umutwe, uzihangane, kuko nyine uwirwishigisha ararusoma. Ararusoma da. Eh, nawe mbaze. Sawa, ubu se ndakubaza iki? Nta na kimwe. Kopateri nawe ni mwiza. Dore Vanessa. Wakatinze. Icara hano.